Nongeye kubasuhuza rero mugubwe neza, muhawe ikaze mu kiganiro Taguza Kibondo, ikiganiro cy'abana, ikiganiro kibagezaho inkuru zitandukanye ariko cyane cyane inkuru zishimisha abana, inkuru ushobora kumvisha umwana agasinzira, inkuru nawe ushobora gusubiramo umwigisha kubara inkuru, umwigisha kumenya amagambo, ni inkuru zifasha n'abana kugenda bafunguka mu mutwe, kumenya gutondeka amagambo n'ibindi bigiye bitandukanye. Muri Taguza Kibondo rero uyu munsi turabagezaho inkuru y'umukobwa witwa Rapunzel. Rapunzel rero yavutse ate, abaho ate, biza kugenda gute? Nibyo tugiye kurebera hamwe muri Taguza Kibondo uyu munsi. Rero kera habayeho umuryango w'umugabo n'umugore bari batuye ahantu hitegeye umurima munini w'indabyo n'imboga, ariko izo ndabyo n'imboga bikaba byari iby'umugore wari umurozi, bakaba batarigeraga bakoraho. Umunsi umwe rero bari bamaze iminsi bifuza umwana, ariko umugore we akaba yari atwite. Umugore w'uwo mugabo yari atwite, bitegura kubyara umwana w'umukobwa, ariko kwa kundi nyine ababyeyi batwite bakenera utuntu dutandukanye, umugore yumva arashaka kuri za mboga zo muri wa murima w'umurozi. Gusa ntabwo byari byoroshye kuko uwo murima wari uw'umurozi nyine. Umugore abwira umugabo ati: "Mugabo wanjye, ndashaka ko umpa kuri ziriya mboga." Ariko umugabo aramubwira ati: "Uriya murima ni uw'umurozi, urabizi atumerera nabi." Umugore aramubwira ati: "Mugabo wanjye, ko numva amerewe nabi, ndabigenza nte?" Kugira ngo rero atababaza umugore we n'umwana uri mu nda, umugabo aragenda ajya gusoroma za mboga, arazizana, azitunganyiriza umugore, aranezerwa. Hanyuma rero umugore akimara kurya, wa murozi aba arahageze n'uburakari bwinshi, aravuga ati: "Nta soni mwebwe mukanyibira imboga sha? Noneho ubu ni njye namwe, ndabizi neza yuko ibyo byose mwabikoze kugira ngo mumpime." Basaba imbabazi, umugabo aravuga ati: "Umugore wanjye aratwite kandi yari azikeneye cyane, rwose nta kuntu nari kubigenza kugira ngo mbashe kuba hafi umugore wanjye." Hanyuma rero wa murozi ahita avuga ati: "Ese mama muranatwite?" Ati: "Kubw'iyo mpamvu rero ujye ugenda umusoromera imboga zose ashaka muri uriya murima, ariko nanjye uwo mwana guhera uyu munsi ni uwanjye, namara no kuvuka azaba uwanjye." Basaba imbabazi ariko umurozi aranga. Hanyuma rero amaze kwanga, baranyine baramureka aragenda. Igihe cyo kubyara rero kiragera, barabyara, babyara umwana w'umukobwa mwiza mwiza cyane. Hanyuma bakiri mu munezero banezerewe, wa murozi aba arahageze, aramuterura aramujyana. Wa muryango usigara mu gahinda kadasanzwe kuko umwana wabo w'ikinege bari bamujyanye. Wa murozi rero yahise afata wa mukobwa amwita Rapunzel, amushyira mu kazu karekare kari ahantu mu giti. Hanyuma rero aba ariho amutuza, akajya agenda guhaha akaza, umukobwa akirirwaho nta buryo bwo kumanuka, kuko wa mugore we yari afite n'ukuntu aguruka akagera ahantu kure nyine, si ngombwa ko yagendeshaga amaguru. Hanyuma rero wa mugore birangije akajya agenda, ariko noneho yamanuka ashaka kuzamuka adashaka kuguruka, agahita abwira wa mukobwa ati: "Rapunzel, Rapunzel, manura iyo misatsi yawe nzamukireho." Hanyuma Rapunzel akamuhereza imisatsi, hanyuma wa mugore akazamuka. Rapunzel rero yaragiye arakura, aba umukobwa mwiza, umukobwa w'uburanga, imisatsi ye irakura kugera ubwo yabashaga kuyihereza umuntu akayizamukiraho. Murabyumva namwe, yari imisatsi minini, yari imisatsi miremire cyane. Hanyuma rero iminsi irashira, indi irataha. Hanyuma Rapunzel amaze gukura, ariko akurana agahinda kuko yabaga wenyine, nta wundi wo kuganira nawe, nta wundi wo kuvugana nawe, ahubwo yahoraga nyine mu gahinda akingiranye muri ako kazu. N'uwo murozi yarazaga nyine akaza amubwira nabi, mu by'ukuri ntabwo yari abayeho neza. Ubwo nicyo cyatumaga rero igihe kinini yarabagaho mu gahinda, akaba aririmba indirimbo z'agahinda, aho wasangaga ahagaze mu idirishya akaba aririmba ngo la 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 la. Umunsi umwe rero hari hafi aho hari inzu y'ibwami, umwana w'umwami arimo gutembera ari ku ifarashi ye, arimo agendagenda ahantu mu ishyamba, yumva ijwi ryiza cyane, ijwi riranguruye riririmba riti la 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 la. Umwana w'umwami akunda iryo jwi cyane, ararikunda, aravuga ati ese uwo muntu uririmba ninde? Akomeza kwitegereza muri iryo shyamba, agiye kubona abona hari akazu kari hejuru mu giti, ariko abona nta buryo na bukeya bwo kugerayo. Yibaza se uko bigenda bite? Akibaza ibyo ngibyo rero arategereza ashaka izindi nzira ariko araheba, ahitamo gutaha, aragenda araryama, ariko aryama ataryamye, yibaza ukuntu azabona uwo muntu waririmbaga, uwo mukobwa mwiza waririmbaga ijwi ridasanzwe, ukuntu yazamubona. Hanyuma rero bukeye aragaruka, aza kureba no kumva rya jwi, ahagarutse nanone yumva rya jwi ririmo ririrangira riririmba ngo la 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 la. Hanyuma rero akiri muri ibyo agiye kubona abona wa mugore w'umurozi aje yirukanka, wa muhungu w'umwami aravuga ati reka ntegereze ndebe ukuntu wazamuka. Agiye kubona abona umugore araje ahagaze munsi ya ka kanyubako kari hejuru cyane, arangije arahamagara Rapunzel, Rapunzel, terera imisatsi yawe nzamukireho. Hanyuma wa mukobwa Rapunzel wari mwiza bihebuje, aterera imisatsi ye yari miremire kandi myiza, hanyuma wa mugore w'umurozi arazamuka. Umuhungu w'umwami biramushimisha kuko yari abonye noneho ukuntu yurira abandi burira kugira ngo bagere muri ako kazu. Hanyuma rero arataha, aza kuzacunga rero umurozi ntawe uri mu rugo, atari muri ako kanyubako, hariyo Rapunzel wenyine, nawe araza, noneho arahamagara Rapunzel, Rapunzel, terera imisatsi yawe nzamukireho. Rapunzel yatereye imisatsi atazi uhamagaye, ariko agiye kubona abona hazamutse umusore mwiza cyane, bararebana, ni ubwa mbere yari abonye undi muntu utari uwo murozi, biramunezeza, aramubaza ati ese mwebwe ibiremwa nkamwe muba hehe ko nari nzi ko mutabaho, se abantu nkamwe muboneka hehe? Hanyuma umwana w'umwami aramubwira ati njyewe ndi uw'ibwami, ati kandi nakunze ijwi ryawe, sinjye urose nkubona, sinjye urose nguhobera, ese wanyemerera ukazambera umugore? Mbese umuhungu w'umwami yari yaramukunze cyane, ntabwo yigeze atinda, yamuhise amusaba ko babana. Ariko Rapunzel kubera ubwoba bwinshi kuko yatinyaga uwo mugore w'umurozi, aramubwira ati rero njye mbana n'umurozi hano sinabasha kumucika, ntabwo byoroshye, ahubwo nawe genda atakumerera nabi kuko ni umugome cyane. Hanyuma rero Rapunzel nubwo yari akunze uwo muhungu, nta kindi yari gukora uretse kumubwira ngo agende. Umuhungu rero yahise afata iya mbere aramanuka, aravuga ati nzagaruka kugutwara, nzagaruka namenye uburyo nzagukura aha hantu. Umuhungu rero akimanuka ataragera hasi, wa mugore w'umurozi aba arahageze. Akihagera rero Aba aramubonye, hanyuma aravuga ati ubu ngubu rero ubwo mutangiye kuza kunsurira umukobwa murashaka kumutwara. Ararakara wa mugore w'umurozi, hanyuma ageze mu rugo araza aravuga ati noneho wowe watangiye gukururukana n'abahungu ndaza kukwereka. Ahita afata rero umukasi akata ya misatsi myiza ya Rapunzel, arangije nawe aramufata aramujugunya ahantu kure mu ishyamba, ahantu nako mu butayu hatagira amazi, hatagira umuriro, mbese mu buzima bubi, n'imisatsi ye yarayiciye. Hanyuma rero ntibyatinze wa muhungu w'umwami yaragarutse, agaruka hahandi kuri ka kazu hahandi Rapunzel yirirwaga, ategereza ko hari uririmba araheba, yumva nta jwi yumva, biramutangaza. Arangije arahamagara ati Rapunzel, Rapunzel, terera imisatsi yawe nzamukireho. Agiye kubona abona imisatsi iraje, kumbi ntakamenye yuko ari wa murozi uyitereye. Hanyuma rero agiye kubonabona nyine arazamuka, agiye kuhagera wa mugore afata ya misatsi yaciye kuri Rapunzel, uwo mwana w'umwami yazamukiraga arayiterera, hanyuma nyine iragwa. Hanyuma imaze kugwa igwana na wa mwana w'umwami, agwa nabi, agusha mu maso, ahita aba impumyi. Nawe rero ntiyabasha kumenya inzira imusubiza iwabo, biramugora cyane. Hanyuma birangiye agenda muri iryo shyamba, umwaka urashira n'undi urataha, ariko kera karabaye, bagiye kubona babona, agiye kubonabona, agiye kumva yumva ijwi rya Rapunzel aririmba, biramutangaza ati ese yaba ari we? Yumva umukobwa urimo aririmba la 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 la. Amaze rero kumva iryo jwi arahamagara cyane ati Rapunzel, Rapunzel, Rapunzel. Agiye kumva ati karame. Rapunzel akubise amaso wa mwana w'umwami aranezererwa, aravuga ati urakoze kuza kundeba, ni gute wamenye ko ndi hano? Umwana w'umwami amusubiriramo uko byamugendekeye, ukuntu yaje kumureba aho yabaga agasanga ntawuriyo, ahubwo bakamuterera imisatsi bamushuka kandi itari ikimuriho, ahubwo bari barayimuciyeho, yazamuka bagahita bamuterera hasi, arangije agahita agwa nabi, agahita ahinduka impumyi. Hanyuma rero birangira wa mwana w'umwami ahoberanye na Rapunzel, ariko Rapunzel arababara cyane, araturika ararira. Rapunzel amaze guturika ararira, umwana w'umwami amarira ya Rapunzel amugwa mu maso, ako kanya ahita areba. Birumvikana ko Rapunzel yari afite imbaraga zindi zidasanzwe. Arangije rero Rapunzel n'umwana w'umwami baranezerwa, barahaguruka, barongera barahoberana, bajya mu rugo, bajya kubana, aho ahita amubera umugore. Amaze kumubera umugore rero, nyuma y'umwaka bari bibarutse umwana w'umukobwa usa na Rapunzel neza, mbese bagira umuryango baranezerwa.